Murareba iki? Iyi shusho murabona hari ikintu ishobora kuba ibereka. Wowe utangiye iyi videwo, ushobora kuba iyi shusho hari ikintu ikwereka. Iyi videwo urayibona mu yihe shusho? Urayibona mu yihe shusho? We watangiranye natwe, ukaba uri kumwe natwe muri ubu buryo bwo ko ubonamo iyi shusho nk'uko dutangiranye iyi videwo, ngira ngo urimo uragenda uyibona. Ndagira ngo utwandikire utubwire uko iyi shusho ikirimo kukwereka. Iki ni igice cya kabiri, igice cya mbere nari nabibasobanuriye. Mu gice cya kabiri rero ndagira ngo duhane ibitekerezo uburyo twabonyemo igice cya mbere. Igice cya kabiri ni icyo guhana ibitekerezo kugira ngo dukosore ya yindi twabonye ubushize, ya yindi twabonye mu gice cya mbere twigeze kubona, twarakibonye ngira ngo murabyibuka. Hari abagiye banyandikira rero, abampaye ibitekerezo, abambwiye ko hari ukuntu babibonye n'ukuntu nabo bayizi. Wowe uzi icyo iyi videwo isobanuye, icyo iyi shusho isobanuye, wabwira abadukurikiye nabo kugira ngo abatari basobanukiwe na cya gice cya mbere, iki gice cya kabiri, iyi shusho wayitubwiraho iki, ko tuyibona ahantu henshi hatandukanye? Tuyibona henshi hatandukanye, ariko mu by'ukuri ntabwo tuzi ngo isobanuye iki. Mwandike muri comment hariya, mutubwire uko mubibona, mutubwire uko muyibona, mutubwire uko mubibona kugira ngo n'abatabizi babisobanukirwe. Aha ngaha uko njyewe mbibibukije, aha ngaha dukunda kubikoresha mu muco nyarwanda, ariko umuco nyarwanda siko abantu benshi bawusobanukiwe. Wowe usobanukiwe neza umuco nyarwanda, uko ubona iyi migongo ikubwira iki, iguha iyihe shusho, uyibona mu yihe shusho? Ese igusobanura, iguha iki, ni irihe somo iguha iyo ubibonye? Turashaka kugira ngo n'uriya utabizi abisobanukirwe. Tubwire, iyo ubonye iyi migongo uyibona ku myenda, uyibona ku mitako, uyibona ahantu hatandukanye, wowe biguha somo ki? Biguha somo ki? Ni iki kintu bitwigisha? Kugira ngo tumenye ngo ese ibi bintu bakora gutya ko tubibona mu mazu yacu, tubibona mu mitako, tukabibona mu myenda, iyo ubibonye wambaye umwenda uriho iyi migongo biba bisobanuye iki? Ni byiza, biba bisa neza, bibe imitako, bibe ku myenda, bibe aho ubibonye, biba bisa neza, ariko uba ugomba gusobanukirwa n'ibyo ubona, cyangwa se iyo myenda wambara iriho ya ibi ngibi iguha iki? Ni ikihe gisobanuro uba wambaye werekana? Uramutse uguze iyi mitako se ugiye mu mahanga, mu banyamahanga, ubabwira ko iyi mitako isobanuye iki? Iyo wambaye imyenda iriho iyi migongo, ugahura n'umunyamahanga cyangwa se ukajya, abadiaspora benshi bakunda kwambara imyenda iriho iyi migongo. Iyo ugiye se wayiguze cyangwa uyambaye, ubasobanurira ko bisobanuye iki? Andika hariya muri comment kugira ngo n'abandi babimenye, bajye bambara ibyo basobanukiwe, cyangwa se niba ari n'imitako atari ukuyikunda uko isa, ajye asobanukirwa akamaro kayo. Twese duhane ibitekerezo, ndagira ngo munyandikire wowe watangiranye nanjye kuri iyi videwo ukaba uyishoje, ngatwandikire uko wabyumvise.